tezi modoka kuva mu gitondo none nayibuze nari njyangwa I Kigali no gusuhuza iribagiza kubera tombora ni mugoroba mbona gatoyota nakuriranye n'ibyishimo by'inshingo ndamubonye yuko nageze yonze birashekeje nasaga n'umutandi bo yuvuye kamara agapantaro kanjye n'agashati byatayibara reka rero ninjeriwe muri iryo joro nkubonera ishyano ni ngoma ngo umuryango yohereza umuboyiwe yewe n'ingerano muzi usanga ari kumwe n'abasirimu ngiye kumuhobera ritazandura n'agasuzuguro ati niba arakaze ushaka agenda nako nifitiye ngaho sigira vubumvire mu nzu utarabona ishyano nayisohotsemo numva ndabona ntaziyongana nari meze nk'umuntu uri mu nzozi wibeshya amazu nuko yarandevuya nge n'iribagize ishiriraho kunyirengagiza byo nabyo byari bimaye gusiga imbabaza n'agafoto kanjye namuhaye niba yambabariraga ngo akame cyangwa asagate niba yambabariraga ngo akame cyangwa asagate